nyagasani bumbur munwa wanja. Amasa twaya hanze Yesu Kristu tugana inzira y'urugamba. Amasa twaya hanze Yesu Kristu tugana inzira y'urugamba. Nimuze tuvugirize impundu Yeah.
washize kuri umutima wacu izi byose. Nibutse ijambo ry'ubugomeramana ryavuzwe n'umunyabyaha kuri we, ni iki cyatuma umuntu yatinya Imana? Să ne cuza.
Miryango yose nimukome mu mashyi musingiza Imana mu rwamo rw'ibyishimo. Miryango mwese nimukome yombi musingiza Imana mu rwamo rw'ibyishimo. Somo ryo mu gitabo cy'ivuguramategeko. Wowe uri umuryango weguriwe Uhoraho Imana yawe, ni wowe Uhoraho Imana yawe yitoreye kugira ngo mu miryango yose iri ku isi umubere umuryango w'umwihariko. Niba Uhoraho yarabimuye iyo mwari muri abigishije imbaraga z'ukuboko kwe, akababohora mu nzu y'ubucakara mu maboko ya Farawo umwami wa Misiri, ni ukubera ko Uhoraho abakunda kandi agakomera ku ndahiro yagiriye abasokuruza banyu. Uzamenye ko Uhoraho Imana yawe ari we Mana, kandi Imana nyakuri akomereza isezerano rye n'ubudahemuka bwe abamukunda kandi bagakurikiriza amategeko ye, akabigirira mu bisekuru igihumbi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Imana yadufunze mbere, yagiranye natwe isezerano. Ubugwaneza bwayo ntibugereranywa. Ubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.
kubasaba ikimenyetso ntibazahabwa ikindi kitari cya Yonasi. Singizwe nyagasani Imana ya Isiraheli kuko yasuye umuryango we kandi akawukiza. Nk'uko abahanuzi be batagatifu bari barabitumenyesheje kuva kera. Yagiriye impuhwe ababyeyi bacu maze yibuka isezerano rye ritagatifu. Azaduha kumukorera ntacyo twikanga, turangwa n'ubuyoboke hamwe n'ubutungane iminsi yose y'ukubaho kwacu. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Kubasaba ikimenyetso ntibazahabwa ikindi kitari cya Yonasi. Nyagasani Imana ushaka ko umuntu ahinduka ikiremwa gishya muri Kristo, turagutabaza ubutaretsa. Udusezeranye ijuru rishya n'isi nshya, duha ingabire yo gukora ngo tutebutse ayo maza. Duhamagarira kurangamira iby'ijuru, ducubyemo ibyo turarikira, dusukura ibyifuzo byacu. Uduhishurira icy'ingenzi, ntutume imihikano iduhuma amaso. Waduhaye Roho wawe ngo adukoreremo, duhe gutwarwa nawe ku rugamba rwo guharanira ubutabera n'ukuri. Da uri mu ijuru, oh,
Dusabe Nyagasani Mana yacu turakwinginze kuguka urebane neza umuryango wawe wihatira kukuyoboka maze abacubya irari ry'umubiri bigomwa imitima yabo ivugururwe n'ibikorwa byiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu Nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose aduha umugisha Imana Data na Mwana Agatifu.